Hello guys, good evening, good afternoon, and good morning, whatever you want. Now I'm coming back to give you the plot summary and explain the plot summary of Julius Caesar. Tugiye kureba ku ncamake y'inkuru cyangwa se y'inkuru ya Julius Caesar. Umwanditsi ni William Shakespeare, akaba yanditse ahasaga mu mwaka wa 45 mbere ya Kristo cyangwa se mbere ya Yesu. The setting is in Rome since 45 BC before Christ. Let us start now. When plays opens, Julius Caesar has just returned to Rome after defeating the sons of Pompey in the battle. Iyi nkuru rero mbere yuko cyangwa se iyo iyi nkuru itangira batwereka aho Julius Caesar yaragarutse muri Roma mu bwami bw'abaromani nyuma yo gutsinda abana ba Pompey wahoze ari umuyobozi mu ntambara. Before we go any further, mbere yuko tujya kure cyane, let us pause for the brief Roman history lesson Pompey, aka Pompey the Great. Mbere yuko rero tujya mu nkuru mimbere cyangwa further, nkuko bavuga in deep, reka dutangirira ahangaha muri makeya ku isomo tubona cyangwa se twabonye ku muromani, ku mateka y'inkuru y'umuromani w'icyamamare cyane bitaga Pompey, ariwe wari warihise cyangwa se kubera ibigwi bye n'uburyo yari icyamamare n'uburyo yari akomeyemo, bakaba bari baramuhimbye akabyiniriro Pompey the Great, Pompey w'igitangaza. Bimeze bite rero? Was a member of the triumvirs, akaba yari umwe mu banyamuryango w'aba triumvirs, ubwo ni tribe cyangwa se ubwoko, ishyanga runaka. And he and Caesar, we na Julius Caesar cyangwa se we n'umwami Kaisari cyangwa se Caesari, used to share power over the Rome. We na Caesar rero bari inshuti magara, bari bameranye neza cyangwa se bari babanye neza kuko batizanyaga iki? Umurindi, batizanyaga imbaraga muri Rome, bafashanya muri buri kimwe. And then Caesar and Pompey got into the big fight. Nyuma rero gato baje guhura, we na Caesari we na Pompey baje guhurira mu murwano ukaze utari woroshye cyangwa se urumva mu makimbirane yo kutumvikana no kutajya imbizi. Ibintu bya politike murabizi, ntago bajya buri bintu bapfa. Pompey lost, ariko muri iyo mirwano Pompey yagize gute? Yaje guhomba cyangwa se yaratsinzwe. When he tried to return away to Egypt in 48 BC, mu gihe rero yageragezaga kwirukanyira muri Egiputa mu mwaka w'igihumbi mu mwaka wa 48 mbere ya Yesu, he was assassinated. Ubwo yageragezaga rero kubona, yaba amaze kubona ko Kaisari batakiri kumvikana, yashatse guhungira muri Egiputa cyangwa se muri Egypt, ariko byaje kumenyekana aricwa. To assassinate, as the same as to kill, as the same as to finish, as the same as to eliminate. Ayo magambo yose abasomwa kimwe cyangwa se abavuga kimwe, ni synonyms. Mwamukwiriye kuba muri improved in vocabularies. But Caesar still had a problem of Pompey's sons were determined to avenge their father's death. Hanyuma rero Caesar nyuma yo kwica Pompey yakomeje kugira ikibazo cy'abana ba Pompey, kuko nyuma yuko ise
Pompey apfa, abana be nabo bahunze bahungira Spain cyangwa se muri Espagne. Rero Caesar akimara gufata ubwo butegetsi yatangiye cyangwa se yakomeje guhangayikishwa n'ikibazo cy'abo bana ba Pompey the Great. Avuga ati isaha ku isaha bazantera, bashobora kuba bari kwitegura kuza kwihorera ku bw'urupfu rw'umubyeyi we cyangwa se rwa se. And overthrow Caesar, bakanirukana Caesar bakamukura muri Roma cyangwa se bakamucishaho nawe bakamwica. So Caesar tracked down Pompey's son in the Spain and trampled them at the War of Munda in 45 BC. Now let's back to pray. Noneho rero sasa ubwo Caesar yaje kubagenza to track, yaje kugenza abana ba Pompey mu Buyapani, birangira nabo abiciye mu ntambara bise Munda ahasaga mu mwaka wa 45 mbere y'ivuka rya Kristo. Now back to the prayer. Reka noneho iyi yari previously cyangwa se yari introduction, bagira ngo batubwire ubuzima bwa Caesar na Pompey, batubwire noneho na raising of power of Caesar, n'uburyo bwo kuzamuka kw'imbaraga za Caesar uko byagenze. Ubu twinjiye mu nkuru neza noneho. As a Caesar parades through the street of Rome like rock star. Nk'uko rero Caesar yari akomeje imyereko ya Caesar yari ikomeje mu mihanda igiye itandukanye yo muri Roma nka rock star. Rock ni urutare, star ni inyenyeri, ubwo ni nk'inyenyeri y'urutare. The higher ups in Rome are nervous about his growing power. Abo ku rwego rumwe nawe cyangwa se ab'intebe z'icyubahiro muri Roma bari bakomeje guhangayikishwa n'ibijyanye no gukomeza kwaguka kw'imbaraga za Caesar and his popularity with the commoners, ndetse n'ubwiyongere bw'abaturage cyangwa se bwa rubanda nyamwinshi, who have abandoned their work to celebrate Caesar's triumphant return. Caesar seems headed toward absolute power, which is a big no in the Roman public. Hanyuma rero ubwo abo bantu babaga bataye imirimo yabo, who abandoned their works babaga bataye imirimo yabo baje gucelebratinga ubwoko bwa Caesar nk'umu triumvirates, kuko bwari ubwoko bubiri buhanganye, triumvirates ndetse na triumphants. Ubwo rero Caesar yakomokaga mu ba triumphants, hanyuma Pompey the Great akomoka muri triumvirates. Ubwo rero nyine bakomeje celebratinga bamusingiza bavuga ati rwose umwami wacu niwe, murabizi abaturage bo bakeza ingoma iriho nta kintu wazo babwira. Meanwhile, bidatinze rero, the festival of Lupercal is a big party where people runs around in goatskins strung in the middle of the February. Hanyuma noneho rero ubwo ubwo bidatinze imyereko yakomeje kujya mbere. Hanyuma noneho bitaga Lupercal cyangwa se ishyaka bitaga Lupercal ryabaga riturutse mu baturage, ryabaga rishinzwe kugenda rikura abantu mu nzira, rimwe na rimwe bakubita kiboko. Urumva babaga buzuye umuhanda barimo barasingiza Julius Caesar, imirimo bayitaye. Urumva nawe urumva akajagari mu mihanda itandukanye. Ubwo rero nyine iryo shyaka ryari riri ku butegetsi cyangwa se ryaturukaga muri triumphant, ari naho Caesar yakomokaga muri ubwo bwoko. Ubwo rero batangiye kubakubita kiboko, babakura mu mihanda ahasaga mu kwezi kwa kabiri, ni nko mu matariki 10 z'ukwezi kwa kabiri, mu mpera z'ukwezi kwa kabiri. Is in full swing, babaga bibereye nyine mu munezero, ibintu nk'ibyo ngibyo. Caesar is cheering at the festival with his entourage
when a soothsayer runs up and say, beware of the Ides of March, meaning, hey, watch your back on the March 15th. hanyuma rero ubwo Siza wenyine nk'icyamamare yarakomeje gutwika nyine agatwika ari kenshi, arakomeza yicelebratingira n'abantu akabona ni beza, bura nta wanga gushagarwa, kandi burya hitira ryoha rwose. Burya mujye muri abahanzi uburyo baba bari baba bishimye iyo abafana bahagurukije abafana, n'umwami cyangwa se umuyobozi wari wese yabona ashagawe, nicyo cyubahiro kiryohe nacyo usanga abantu barimo bararwanira ubuyobozi. Ubwo rero Siza yakomeje kwidagadurana n'abaturage atazi umwanzi n'umukunzi, yumva ko byarangiye yagakemuye. Ariko soothsayer, umupfumu wapfumagurizaga ibwami cyangwa se wari ushinzwe kumenyera kuraguriza ubwami akamenya ibizaba, yakomeje kubwira intuze Siza, amwihanangiza abwira ati, nyaboneka Siza, ndakwinginze dore mu kwa gatatu bigiye kugera, ube kure y'umunsi bitaga Ides of March. Cyabaga ari igihe habaga igihe kidasanzwe, akapfa nk'umuntu w'ingirakamaro cyangwa se ikintu gikomeye kikaba, wabaga ari umunsi twavugaga w'imikasiro muri rusange. I Roma rero byari bizwi neza ko kuri tariki 15 z'ukwa gatatu hagombaga kuboneka ikintu kibi kidasanzwe. Rero soothsayer nk'umupfumu agakomeza kubisanisha kutareba kure kwa Julius Caesar, akavuga ati, nyaboneka ucunganwe n'umugongo wawe, watch your back, ucunganwe n'umugongo wawe rwose kuri uriya munsi wa 15 z'ukwa gatatu. Caesar looks at the soothsayer and is all whatever a man. Hanyuma none yarangije, Caesar rero ntago yigeraga abihereza agaciro, ahubwo yarabirebaga bivuze akamwitegereza, akavuga ati nyine buriya ni nk'umugabo nk'abandi bose, cyangwa se arabivuze nyine ubwo nanjye ndabyumvishije, akabikerensa ntabereza agaciro. While Caesar parties, mu gihe ishyaka Caesar parties with his fans, mu gihe rero nuze Caesar yarimo yenjoyinga celebratinga n'abafana be, Brutus and Cassius huddle together to talk trash about him. Ubwo rero Casca na Brutus na Casca, ariko Casca niwe wasaga naho yabanje no kuba inshuti ya Julius Caesar, ndetse akanaba ari umwe mu babaga bamurinze. Ariko nanone Julius Caesar yabanje kumukemanga nyuma yo kwakira intuze yo kwakira ingoma, cyangwa se nyuma yo gutsindira ingoma. Icyo gihe rero nyine uyu mugabo Caesar agakomeza amukemanga avuga ati, uyu muntu ndabona atari umuntu ukwiriye kundinda. Ikintu cya mbere arananutse, ikindi mbega nta biganga afite byo kuba yandinda, kandi ikindi mba ndeba atekereza cyane ku buryo ashobora kuba yavamo ikindi kintu umuntu atabasha kuba yakeka byihuse. Koko rero Julius Caesar yarabibonaga kandi yaranabitekereje, ariko ntiyigeze abihereza agaciro cyangwa se ngo abisasire, kugeza ubwo uwo bitaga Brutus the comrade, cyangwa se umuruhanyi, cyangwa se umuntu bari inshuti kuva Brutus akiri umwana, yamenyanye na Julius Caesar. Ariko nanone Julius Caesar yarutagaho Brutus, ariko nyine basaga nk'aho bari muri same generation cyangwa se mu rungano. Nuko ubwo rero Cassius nibwo yatangiye plot cyangwa se umugambi wo kugira gute mubisha wo kuba yashaka uburyo ki yakura Julius Caesar mu nzira. Yabigenje ate rero? Casca is all bent out the shape because he thinks Caesar is running around acting like a king. Ubwo rero atangira kugira ishyari, aravuga ati, nta nisoni uyu Julius Caesar, turi mu nzibacyuho, nta muntu tuzi utuyoboye, ariko kubw'ibigwi bye cyangwa se n'uburyo aba n'abaturage bamukunze, atangiye kugenda mu mihanda itandukanye, agenda yigira nkaho ari umwami. Without coming right out and saying so directly, ubwo nyine atiriwe bitekerezaho, ako kanya yatangiye atiriwe bitekerezaho cyane, ubwo nyine umujinya waratangiye kumufata. Mwibuke ko Julius Caesar nawe yari mu nzira zo kumwikuraho kugira ngo ashake abandi ba bodyguards bagomba kumurinda bafite imbaraga cyangwa banashoboye mu buryo bw'imbaraga.
akibivuga ibyo ngibyo rero Cassius yahise atangira kubishyira mu bikorwa ako kanya. Cassius, who had been plotting against Caesar with a group of conspirators. Hanyuma rero ubwo Cassius akaba ari umwe mu bapangaga wa mugambi wo kurwanya Caesar muri ya groupe yabo y'abahezanguni cyangwa se abagambanyi b'ubuyobozi buriho, conspirators. Ubwo bugambanyi rero ba iri jambo conspirator rikaba rituruka ku ijambo conspiracy, ubugambanyi cyangwa se ubuhezanguni. Hanyuma conspirators cyangwa se conspirator akaba ari umugambanyi cyangwa se abagambanyi cyangwa se umuhezanguni. Suggest that maybe Brutus should read Rome. Brutus says he gets what Caesar is saying, but he is also a good friend with Caesar. Hanyuma rero nyine ubwo Cassius yatangiye gushyiramo propaganda cyangwa se incengezamatwara cyangwa se yumvishamyumvire muri Brutus, nk'umuntu yari azi yuko ashobora kuba aramubwira ati kubera iki Caesar ari uyoboye, ari ushaka kuyobora, kuki wowe utayobora. Atangira kumwumvisha ko buryo ki nawe ashoboye kandi ari patriotic, kubera ko Brutus yakundaga igihugu rwose anakeza n'ingoma iriho. The person who is patriotic is a person who loves his country to the point of he or she could decide to die of his country, kugeza ku rwego ashobora kuba yavuga ati yakanzurira gutanga ubuzima, to shed his blood for his country, ku buryo yamenera amaraso igihugu cye. Rero Brutus yese yaganira kuri aravuga ati rwose ngomba gukora buri kimwe cyose Caesar ambwiye cyangwa Caesar ambwiye, kubera ko n'ikindi turi inshuti za kera, turi inshuti magara. So he needs a little time to think about it, to think about something, to think about the things before he made decision. Ni ukuvuga ngo rero ariko nanone bakomeza kumubwira, reba arimo aragandisha abaturage ntibagikora, birirwa basingiza Caesar, dore Roma iri kujya hasi, iri kurindimuka, arimo arahohotera abaturage, ubuyobozi bwe ndabona ari ubw'igitugu, dore yabujije abantu kugira ibyo bikorera ngo baze bamuramye. None rero Brutus, as a patriotic, as I have said, yakomeje kugira kubyumva, niko bimeze, ese koko niko byaba bimeze. Atangira kumwereka rero nyine impamvu zitumvikana, ariko Brutus nawe aba myopia cyangwa se aba injiji, ntiyabasha gutekereza kuri ngo yanarize arebe abo bari kumwe abaribo. Ahangaha rero bagutubwira ko yasabye akanya gato yako kubitekerezaho mbere yuko afata umwanzuro, ariko nanone umwanzuro we ntacyo wagombaga kumara, ko n'ubundi twarabibonye umwanzuro we nta nicyo wamaze. Kubitekerezaho ko n'ubundi byakomeje umwanzuro wari wa wundi yakomeje gutekereza nabi cyangwa se yanzuye nabi. If you read the play closely, there is some evidences that Brutus has already been thinking about getting rid of Caesar, because he confesses that he has been at war. None rero sasa iyi nkuru iratubwira ngo, umwanditsi arakomeza atubwira ati iyo usomye iyi nkuru neza witonze uza kubona neza yuko uyu Brutus yari yamaze hari ibimenyetso bigaragaza yuko Brutus yari yamaze gufata umwanzuro w'icyo agomba gukora, nubwo yasabye umwanya wo gutekereza icyo ari bukore cyangwa se icyo ari bwanzure, kubera yuko yemeye ko ari buze ko bari mu ntambara yo kurwanya Julius Caesar with himself, meaning something has been bothering him. Nuvuga ngo asobanura yuko hari ikintu gishobora kuba kiri kumucanga cyangwa se kiri kumutesha umutwe, ariko nanone n'ubundi yari yafashe umwanzuro. Brutus and Cassius ran into Casca, a conspirator, who report that Antony just offered Caesar the crown, offered Caesar the crown 3 times. Hanyuma rero ubwo Brutus na Cassius ubwo bahise bajya kwa Casca, undi mugambanyi tubonye. Hanyuma
uwo waripotingaga wagaragaje cyangwa se wababwiye yuko uriya Mark Antony wari inshuti ya Julius Caesar cyane, yasezeranyije Julius Caesar kuzamwambikisha ikamba, abimusezeranya ubugira gatatu, inshuro 3. hanyuma noneho Casca is made. hanyuma noneho Casca ubwo nyine bahise bamusamereje, baravuga ati Casca arabeshya, Casca n'umusazi, because each time Caesar pretended he didn't want a crown. Habati rero uyu Casca n'umusazi, kubera yuko igihe cyose uyu mugabo Caesar yigira nkaho to pretend, yigira nkaho adashaka iki crown, cyangwa se adashaka kuba igikomangoma, adashaka kuba umwami, cyangwa se adashaka kwambara ikamba, which made a crowd plebeians, a common folk, love him even more. Not only that, ni ukuvuga ngo ibyo rero byo kwigira nk'adashaka iryo kamba nibyo byateye aba plebeians kumukunda, bariya rubanda nyamwinshi bumvaga yuko barakomeje kumukunda, bumva yuko icyo adashaka atari ikamba cyangwa se ubwami, ahubwo icyo arangaje imbere ari ibyiza, ashakira ibyiza abaroma bose, bituma rero akuza ijambo, baramukunda. But Caesar acted like a total drama. Gusa Caesar yakomeje kumera nk'uri gukina ikinamico nyine, because Queen and fainted, nkaho Queen and fainted agaragaza nk'iki, agaragara nk'umwamikazi, cyangwa se nk'umwamikazi, umugore w'umwami nyine wamaze kugira gute, warabiranye, kurabirana, to be fainted ni nko kugwa muri koma, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubwo nyine yijijisha nyine nk'umuntu udashaka ikamba, nicyo bishatse gusobanura, or pretended to, yigira nkaho nyine. The third time Antony offered him the crown, this made the thinking crowd go nuts. Hanyuma noneho yarongeye Mark Antony arabishimangira, aravuga ati Caesar, ndashaka nagusezeranyije, ngusezeranyije ikamba, ndashaka yuko uzaba umwami kandi nzatuza nkugize we. Ibi rero nibyo byakomeje guteza urujijo, bikomeza guteza ino uko yabivugaga publicly, bigatuma noneho Caesar ibintu bikomeza kumukomerera, akomeza kugwiza ababanzi be benshi. A month passes, ukwezi guciyeho, which means we're approaching the Ides of March. Bisobanuye ko turimo turegera turasatira wa munsi wa Ides of March on 15th. Casca and Cicero running around in a violent thunderstorm and comment all the crazy stuff that has been happening in Rome lately. Noneho rero sasa Casca hamwe na Cicero bagenda mu mihanda yose itandukanye, bameze nk'inkuba zihohota. Ubwo nuvuga ngo bakubitaga abaturage batarobanuye umwana cyangwa umukecuru, bagenda bavuga ubusazi burimo burabera mu ntuze muri Senate cyangwa se muri staff mu biro, ko budakwiriye gutuma uburoma bugera ahangaha cyangwa se ibintu bikomeza kudogera gutyo. A lion was roaming around and the bunch of men, the frames were spoiled walking around. Hanyuma bavuga ati baca imigani ngo intare irimo iratontoma, hanyuma n'abandi bagabo cyangwa se n'abandi bantu bakabaye bafite ibyo bakora barabiretse, barimo baraho bazerera aho ngaho muri uwo mujyi. Cassius, who interrupted those omens to mean that Caesar must be taken down. Hanyuma Cassius rero wakomeje gusa naho arogoya imwe mu bupfumu, ashaka kugaragaza yuko Caesar agomba gufata
agomba gushyirwa hasi. Ni ukuvuga ngo uyu Cassius yakomeje kurogoya uriya Sophiceia n'ibindi byose byahwihwiswaga, dukurikijeho na za nzozi za Calpurnia umugore wa Julius Caesar, bakomeza kubyigizayo bagakomeza kubihosha kugira ngo byibuze bidatuma Julius Caesar yongera kubitekerezaho, bigatuma ahindura, kuko murabizi ko bari bamutegeye kumwicira kuri iriya ntuze Senate. Muri Senate hariya iriya nama yagombaga kuba kuri uriya munsi wa 15 z'ukwa gatatu, kuri ariwo twise Ides of March. Continuing a plot against Caesar, he sends someone to plan fake letters from Roman commoners urging brothers to eliminate Caesar, and attends a meeting that night to plot Caesar's death. Ni ukuvuga ngo rero imyiteguro n'imigambi mibisha irwanya cyangwa yo gukura mu nzira Julius Caesar yarakomeje. Nibwo bohereje umwe mu bagabo bari aho ngaho, cyangwa se mu ba reporters, cyangwa se bari bashinzwe gutangaza amakuru muri Roma. Abo nkaho bigaragara izo nzandiko bari bazanditse zisa naho zivuye mu baturage, zigaragaza ko abaturage aribo badashaka. Ubwo izo mpapuro bari bazishyiriye nde? Bari bazishyiriye Brutus. Ni ukuvuga ngo bafashe umuntu runaka bamuhereza urwandiko cyangwa se inzandiko bitunguranye. Urumva banekaga n'ahantu Brutus ari, kugira ngo byibuze bihurirane nuko Brutus ari buze kuzigwaho nkaho nta umuntu uzimuhaye, ahubwo aze kureba ko aze gukeka yuko ari ibitekerezo biri guturuka mu Baromani cyangwa se mu Baroma bagenzi be, bigaragaza yuko badashaka ingoma yande ya Julius Caesar. Bityo uwo mugambi uze gushyirwa mu bikorwa, cyangwa se bakomeze ku acceleratinga umujinya wa Brutus, areke kwita ku bucuti afitanye na Julius Caesar, hanyuma noneho ahite nawe yemera neza adashidikanye ko agomba gukura mu nzira uriya Julius Caesar. Ubwo rero uwo mugambi nyine, ubwo mu ijoro rya nyuma nyine, ubwo barabipanze abagambanyi. Ubwo bari bamaze kumwemeza Brutus akimara gusoma ibyo ngibyo, yahise yumva ko abaturage nabo badashaka Julius Caesar, kandi izo ni fake news bari bahimbye kugira ngo babashe kumukonveka. Meanwhile, Brutus has decided to go ahead and kill his friend Julius Caesar, because the man might become a complete tyrant if he gains more power. Hanyuma rero bidatinze Brutus yahise afata umwanzuro, avuga ati noneho ninjye ugiye gufata ya mbere mu kwica inshuti yanjye magara Julius Caesar, kubera yuko ni umwe mu bagabo bashobora kuzagira gute, kuzabangamira inyungu z'Abaroma muri rusange, akagambanira icyizere bamugiriye naramuka azamuye cyangwa se naramuka agwije imbaraga, ntabwo tuzaba tukimushoboye. Brutus reasons that even though he and Caesar are best friends, killing Caesar is the only way of save the Roman public. Aravuga ati rero nubwo njye na Caesar turi inshuti cyane, twari turi inshuti magara, ariko nanone kwicisha Caesar cyangwa kwica Caesar nibwo buryo bwonyine bwo gutabara Repubulika y'Abaroma. None hano bagahita batubaza ngo is he right? Ese Brutus gutekereza gutyo yari mukuri? Bakongera bakatubwira ngo we don't know for sure. Ntabwo tuzi niba yari mukuri koko, ariko nawe wakibaza ukurikije niba hari amakuru ufite wenda kuri iyi nkuru, wakibaza niba yari mukuri kugira ngo kwiyumvisha ko agomba kwica Julius Caesar kugira ngo Roma yose ibone amahoro. But Shakespeare definitely want you to think about this. Icyo kibazo rero ntabwo Shakespeare yashatse kugisubiza, ahubwo yashatse yuko wowe musomyi ari wowe uzagitekerezaho, hanyuma ugashaka igisubizo nyuma yo gusoma inkuru ye. Brutus finally meets with all the conspirators and they hatch a plan. They will arrange to bring Caesar to the capital so they can hatch him into a million little pieces. Noneho rero sasa ubwo bidatinze Brutus nyine yahuye na bamwe n'abagambanyi bose. Ubwo urumva ni muri iryo joro barimo baritegura mu gitondo biri buze kuba, ahura n'abo bagambanyi bose, bapanga banoza umugambi wabo,
hanyuma bashyira barimo bategura uburyo ki bagomba gutuma Siza aza mu mujyi, kuko urumva ko Siza arimo arabuzwa n'umugore we, ati nabonye inzozi rwose, ihangane utagenda, ndumva hari ikintu kibi kirimo kirajya mbere, nkurikije inzozi nabonye. Agakurikiza n'amagambo Sofia yamubwiye yo kuzacungana n'ubuzima bwe kuri Ides of March. Tukongera tukagaruka ku kimenyetso cyabonetse ubwo umubazi yabagaga inyamaswa agasanga nta mutima ifite. Nibyo bintu byagomeje kugira nyine birahurirana, ariko Siza azi irresponsible leader, Siza nk'umuntu nk'umuyobozi utararebaga kure cyangwa se utaritaga ku bintu, kuri ibyo bintu byose ngo abashe kwanaliza criticize arebe ko ibyo bintu ajora iyo mitekerereze, ibyo bintu byose abihuza, arebe ko hari aho byaba bihuriye n'ikijya mbere cyangwa se n'ibintu bibi byamubaho. We yakomeje kumva yuko nta kibazo. Ariho tubona theme irresponsibility, tukongera tukabona theme irresponsibility kuri Brutus. Ntabwo yigeze atekereza ku kamaro Julius Siza amumariye, ntiyigeze atekereza ku bushuti bafitanye, ntabwo yigeze yita mu guhereza agaciro ibyo bari kumubwira, nk'umuntu yumva ko bashobora kuba bamubeshya byibuze ngo abitekerezeho. Ni responsibility iracyaboneka ahantu henshi hatandukanye, tuzagenda tubireba muri themes. Meanwhile bidatinze rero Siza has had a rough night, yagize ijoro ridasanzwe, complete with a crying wife. No bigakubitiraho n'amarira y'umugore we Calpurnia, who wants Siza to stay at home because he's had a bad dream and fears something awful is about to happen to him. Rero Calpurnia yakomeje kwinginga Siza ati nyaboneka wanda kwingize mugabo mwiza, wagumye mu rugo, nshingiye ku nzozi nabonye n'ibintu bimaze igihe bivugwa mu mujyi, abahanuzi baraguhanuriye, wagumye mu rugo, nshingiye ku nzozi nabonye ko mfite ubwoba bw'ikintu kidasanzwe. Awful ni ikintu, ni ubwoba nyine bw'ikintu kidasanzwe, wakundi yumva ufite igishyika bw'ikintu kidasanzwe gishobora kuba cyakubaho, wagumye mu rugo koko. But Siza ultimately decided to go to the capital. Gusa Siza yarakomeje aratsimbarara aravuga ati ngomba kujya mu mujyi cyangwa se ngomba kujya mu murwa, because Decius ko Decius yoherejwe Cassius, Brutus ndetse na Casca bari bageze muri Senate imbere, ariko Siza abanza gukererwamo. Babonye atari kuza vuba, nibwo bamutumye wo bitaga Decius kugira ngo agende mu conveke, kuko bakekaga ko byanga bikunda umugore we yamukonvese akamubuza, kandi naramuka ataje muri Senate ntago urupfu rwe ruragerwaho, ko niho barateganyirije kumwica. Decius, the one of the conspirators, step in and say something like, hanyuma noneho ako kanya Decius yahise yinjira kwa Siza mu buryo bwo kugira ngo ahoshe ibyo umugore Calpurnia yarimo aramubwira, ko Siza yari yatangiye no kwemera. Amubwira ati hey, when Calpurnia dreamed that you are in steerful of horse and sprouting blood, that just means that you are going to be a greatest leader Roma has ever seen. Bati we ibyo ngibyo arimo aravuga ibyo guca intege, ahubwo nge nshingiye ku nzozi uyu mugore wawe yarose ziteye ubwoba, ziri kugaragaza yuko ugiye kuzaba umuyobozi cyangwa se umwami ukomeye w'igitangaza utarigeze kuboneka muri Roma. Aramubeshya. Siza noneho yari hafi kubyemera, ariko nanone urumva imitima yari myinshi, ariko yakurikira. Urabona ko Siza yakundaga reputation cyane, cyangwa se pride, ishema. Arangije avuga ati ahita afata all right, I think you're right. Arangije avuga ati ariko ndatekereza ushobora kuba uri mukuri Decius, ushobora kuba uri mukuri rwose, twigendere. Decius promises that Caesar is going to be a crowned king. That day, Caesar goes squiping off to the Senate. Hanyuma noneho Decius akomeza gutera injuga umugore wa Caesar amubwira ati ndagusezeranya ugiye kuba umwami, agiye kuba umwami vuba aha ngaha, kandi n'ukuri rwose
azayobora ira senate yose cyangwa se azayobora ira nteko ishinga amategeko yose. On the way the capital, mu nzira bajya rero mu mujyi, Caesar stands around bragging about how awesome he is. Noneho rero Caesar yakomeje kwitindira kwirebera mu nzira, agenda areba uburyo ari igitangaza, areba uburyo abaturage bamukunze bamushagaye. Just as he is making a big speech about how he is the brightest star in the sky. Noneho rero sasa akomeza kwivugira avuga ati rwose bright ni ikintu gishininga, nyiravuga ati ni inyenyeri shininga rwose mu kirere. Cassius, Brutus and other protas surround him. Ako kanya rero ubwo akigeramo aho ngaho muri senate, akigera muri senate ako kanya Cassius, Brutus ndetse n'abandi bahuza mugambi bahise bamuzenguruka. Ubwo batangira kuzana ibibazo by'amafuti. Turabona rwose Julius Gerera ikigongwe, umuvandimwe wanjye wirukanwe muri Roma wabaye igicibwa rwose umugarure. Undi ahita aza kugira ngo bamwegere ati rwose nanjye mfite papa wanjye rwose aheze mu buhungiro, gerageza urebe ko wagira. Caesar niko kubasubiza aravuga ati ariko ibyo bintu iyo mvuga ntabwo aba ari njye uvuga, ahubwo mba mvugira mu itegeko rya Roma cyangwa se ritugenga nk'abaromani. Ako kanya rero nibwo bahise barakara, bahita batangira kumwegera gake gake, ariko ibyo basabaga imbabazi bya nyirarurishwa bagira ngo barebe ukuntu bamwiyegereza bize kuborohera kumwica. The protas surround him and stab him to death. Ubwo rero abahuzamugambi baramwegereye. To stab ni kwa kundi ujombagura, bamujombagura ibyuma ahantu hatandukanye kugeza apfuye. Nuvuga ngo Caesar stabbed 33 times. Ubwo rero mu buryo bwo kugira stabbed 33 times to make sure to be he is dead. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo rero yatewe ibyuma inshuro 33 n'abo bagambanyi kugira ngo bamenye neza ko yapfuye, kuko hajemo na exaggeration, ikabya nkuru, hyperbole. Oye bavugaga ngo nitumufatisha ngo tuzamucamo uduce miliyoni. They can we will hack him into a million little pieces. Abati tuzamuca nitumufatisha kugira ngo tumenye neza ko yapfuye, ko nawe aramutse arokotse ntabwo yaturereye izuba. Bityo rero kumakinga sure ko yapfuye tuzamukatamo uduce miliyoni. Hano rero nyine ngo bamuteye ibyuma inshuro 33 kugira ngo bahamye neza ko yapfuye koko atazanavurwa gakira. Hanyuma rero before firing, Caesar looks up and says eteti brute. Hanyuma rero mbere yuko Caesar yitura hasi kubwo ibyuma bari bamaze kumujombagura, nibwo Julius Caesar yahise ayubura amaso areba mu maso ya Brutus, kuko niwe wamuteye icyuma bwa nyuma, niwe wamuhuhuye, mbese niwe wamwishe bwa nyuma. Abandi batijombaguye ibyuma bakajya bahita bagenda nyine bikuraho nyine. Hanyuma Brutus niwe wasigaye nyuma agononwa n'umutima, subu nanjye mbikore. Atangiye kureba none umuntu Caesar we ari inshuti, yatangiye mbega ukuntu ari kubabara, ariko nyine arakomeza arabikora, niwe wamuhuye. Noneho rero mbere yuko Caesar yitura hasi nibwo yamubwiye ati koko nawe eteti brute. In translation, and even you Brutus, what happened to us being best buddies forever. Aravuga ati koko nawe koko nizeraga Brutus, niki cyabaye hagati yacu ko nenzi ko turi inshuti z'akadasohoka ibihe byose. Noko ubwo rero Brutus akimara kubikora yise asohoka n'ikimwaro cyinshi. Icyo gihe Calpurnia nawe yari mu nzira yirukankaza kureba ibyabaye, ko yari amaze guhura n'umugore wa Brutus, amutekereje uburyo yabonye Brutus arimo apanga umugambi wo kuza kugira nabi, abo hari ikintu kiri buze kujya mbere. Ubwo rero Calpurnia yabihuje na za nzozi ze, aravuga ati byanga bikunda Brutus Cassius cyangwa se Julius Caesar ari mu bibazo. Arirukanka rero agira ngo arebe ko yatabara, ariko yahageze asanga uwa nyuma Brutus wateye icyuma Julius Caesar
amaze gusohoka yagiye, ubwo niko kugira gute kwegura umupfu wenyine ararira atangira kurira. Conspirators wash their hands. Ubwo conspirators abahezanguni bahise bakarabya nyine bihanagura amaraso ya Julius Caesar mu ntoki zabo. Him seen like Calpurnia. Hanyuma noneho Calpurnia araza ati si aratangira bati si binakubwiye. The dream was pretty. Izi nzozi zaragatangaza rwose. Accurately after all, ndetse rwose ntabwo nabishidikanyaho, byari ibyanyabyo, ibyo narose byari bihuye n'ukuri. So they can walk to the street and calmly tells everyone that Rome is free of tyranny. Hanyuma noneho rero abo bari bamaze kwica Julius Caesar bahise baza mu mihanda itandukanye bivovota bidoga, babwira buri umwe yuko Uburoma noneho igize umutekano, ibonye kwishyira ikizana, bagaragaza yuko Julius Caesar yari ababangamiye cyangwa se yari umuyobozi w'igitugu. The idea is that they seem more convincing about their plans for a new dawn peace if they're dripping with Caesar's fresh blood. Surprisingly, instead, the hearing Brutus and Cassius as a saviors. Hanyuma noneho batangira kugaragaza yuko ibyo Casca na Brutus bakoze bitari ubugizi bwa nabi, ahubwo kwari ugusevinga cyangwa se ari abacunguzi b'igihugu cyangwa se b'abaturage. The people of Rome runs around declaring that it is a doomsday. The situation is not going according to the plan. Noneho aranje avuga ati rero uyu ni umunsi w'akavuyo, uyu ni umunsi udasanzwe, ntabwo iyi situation iri buze gutuma ibikorwa cyangwa se imipangu yari iriho yo kuzahura Roma ishyirwa mu bikorwa. The things really go awry when Antony shows up to weep over the Caesar's body while clearly distracted. Ni ukuvuga ngo rero ibintu rero byakomeje kuba bibi cyangwa se ibintu byaradogereye ubwo Antony yazaga nk'indwanyi bizeraga. Uyu mugabo yarindwanye biteye ubwoba bitari byo gukabya, yarindwanye pe, kandi akunda Caesar cyangwa se akunda ibintu biciye mu kuri muri rusange. Noneho rero nibwo yahageze aje gukubura cyangwa se gukuraho umurambo wande wa Caesar no gukuriyaringa amaraso aho ngaho. He promised not to blame the conspirators as long as he is allowed to take a speech at the funeral in praise of Caesar's virtue. None rero sasa ako kanya rero ntabwo yahise azamura, yahise asezeranya yuko atazigera anenga cyangwa se agaya abagambanyi. Gasita bari bemerewe gutambutsa speech, bari bamwemereye gutambutsa, nta kintu yasezeranyije abagambanyi yuko nta kintu azigera akora cyangwa se nta kintu azabanengaho niba mwemerera gutambutsa speech byibuze ihereza agaciro Julius Caesar nubwo ari umwicanyi murderer. But aside, no sasa, by the way, is when a character says something to the audience that no other characters on the stage can hear. Hanyuma noneho uyu muntu zanganzo atubwira aside nigiye character avuga amagambo cyangwa se ikintu runaka kidashobora kumvwa n'abandi na audiences bagize gute cyangwa se aba characters bandi bari kumwe. Meanwhile, bidatinze Brutus and Cassius have fled. Ubwo bahise bagira gute bidatinze aba bagabo Brutus na Cassius bahise bagira gute bahise bahunga. And Charles has answered. Hanyuma noneho rero sasa ubwo
bitangira kudogera, ubwo batangira gutongana, ibintu nk'ibyo ngibyo, imyigaragambyo cyangwa se akavuyo karatangira. Even politically, an important meetup, an important folks like poets are being killed on the street. Hanyuma rero n'abasizi badafite bo muri uwo mujyi batari bafite akamaro, ubwo nyine imyigaragambyo yaratangiye politically. Ubwo byatangiye nyine kudogera, abantu batangira kwicwa, cyane cyane abasizi batari ngo bafite icyo bamaze, babandi nyine batabashije kugira akamaro. Anthony has met up with Lepidus. Ubwo ako kanya Anthony yahuye n'umugabo bitaga Lepidus. Lepidus ni umwe mu bakire basponsoringaga Julius Caesar, ndetse banamufashije mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyane cyane babonaga ko afite akazoza cyangwa se bafite intumbero nziza. And Caesar's adoptive son. None ubwo kanya Lepidus yahageranye na Caesar's adoptive son, cyangwa se umwana wa Caesar ariko yari yaradopse nyine aramurera, bitaga Marcus Octavius, bamwitaga Octavius. Hamwe bavuga ati together we will form the new triumvirate, read Rome. Hanyuma noneho bati turi kumwe turi abangaba, ubwo ni Lepidus, Mark Antony na Octavius. Bati turi kumwe, uwa batatu turahagije kuba twazarema iki ubundi bwoko bwacu, kandi akaba aribwo buyobora Rome. And the battle against Cassius and Brutus, ubwo tugahita tunakora n'iki n'intambara, turema intambara cyangwa se dutegura intambara yo kurwanya Cassius ndetse na Brutus, nk'abantu bari bicishe umuvandimwe. Meanwhile cyangwa se bidatinze, Cassius and Brutus gets into the big argument of their first meeting after the funeral. Ni ukuvuga ngo rero ako kanya Cassius na Brutus bakomeje gucyocyorana. Brutus atangiye kwicuza ko atangiye kwicuriza ku kiriyo cya Julius Caesar yuko atamwishe. Urumva Brutus yatangiye kwicuza ibiki n'ibiki, noneho rero aza kubona yuko yagambaniwe, yakoreshejwe nyine. Cassius Caesar atari umuntu mubi, ubwo nyine atangira kwicuza. Mbese Cassius has been accepting bribes on the side. Ubwo Cassius rero yamaze gufata iki, yari yamaze kwakira bribes. N'iki ni bitugukwaha, yari yamaze kwakira bitugukwaha yavuye ku ruhande, and compromise their credibility. Hanyuma none arangije yamaze gusezeranya n'iki, yamaze gusezeranwa n'ubuhungiro. Remember, the only reason Brutus agreed to join the conspiracy was that he believed killing Caesar was for a great good. None rero ugomba kwibuka ko icyatumye uyu mugabo Brutus ateganya cyangwa se yiyemeza kujya ku ruhande rw'abagambanyi kugira ngo yice Julius Caesar, yatekereje ko arimo arakora ikintu cyiza cyangwa ari gukorera ikintu cyiza aba Roman, not for any self-serving reason. Atari ukuvuga ngo ni umuntu ku giti cye arimo arabikorera ku mpamvu z'umuntu ku giti cye. At least that's Brutus says. Ibyo ngibyo nibyo Brutus basi yagombaga kuba yavuga cyangwa se yibwiraga mu mutima we. Still they agreed to march and meet the enemy. Ubwo rero yumvaga yakemera kugira gute, kwiyemeza guhura n'abanzi be aribo nde, Mark Antony, Octavius, Lepidus at Philip. Niho yiyemereje rero kuvuga ko azahurira n'abo banzi be bitunguranye, aribo bahoze ari n'inshuti ze, Mark Antony, Octavius na Lepidus, bagahurira ahantu bita Philip. Niho intambara yo kwihorera kw'abo bagabo bari b'inshuti za Julius Caesar niho yari kuzabera. N'uvuga ngo bari barimo bagenza ba Brutus na Cassius ndetse na Casca na Decius, bagira ngo bazajye kubasanga nabo bihorere babice ko bari nyuma yo kuvumburwa yuko aribo bari inyuma y'urupfu rwa Caesar, bari bagize bate, bari bamaze guhungira iyo ngiyo.
Despite a visit from Caesar's ghost to Brutus to say he will be at Philip too. Ako kanya bari mu matente ba Cassius na Brutus mu buhungiro, umuzimu wa Caesar wateye Brutus urangije uramubwira uti ibyo wakoze uko byagenda kose uzirikane ko mu ntambara tugiye kurwanira i Philip nanjye nzaba ndiyo, nzaba nkureba nanjye tuzahangana. Nuko ubwo rero it is going to be like a family reunion. Ubwo byasaga nkaho bigiye kuba amakimbirane y'umuryango, except this one will mostly end in death. Everyone has stirred himself for his possibility. Ni ukuvuga ngo rero ibyitegwaga nuko buri umwe azagira gute, bizarangira apfuye, bizarangirira mu rupfu nyine, uwahorwagaho bose bagize gute, bapfuye. Buri umwe yabaga afite impamvu ze zo kugira gute, zo kurwana. And Cassius and Brutus implicitly agreed to pull Elam and Julia kill themselves in case anything goes wrong in the battle. Hanyuma rero aba bagabo noneho uyu Cassius Brutus ndetse n'abandi bari kumwe ari we Casca na Decius bahise bavuga ati tugiye kurwana intambara tuzi neza ko tudashobora gutsinda, ariko kugira ngo twicwe n'abanzi bacu buri umwe ahita agira gute, haramutse hakize ikitagenda neza mu rugamba tugiye kurwana, aho kugira ngo wicwe n'umwanzi wawe uhite wiyahura wiyice. On the battlefield, enemies factions exchange the same words. Brutus claims he is not a traitor. Nyuma rero nyine aho urugamba rwambaranirwa cyangwa se battlefield, aho abahanganye bari bahanganiye, nibwo Brutus yatangiye kuri claiming, aravuga ati no kuri rwose sindi umugambanyi. Ubwo intambara yari igiye kubera hehe, muri Philippe. Ubwo rero tuzagaruka tureba dukomeza muri Philippe byagenze bite, ese aba bagabo babashije kugera ku ntsinzi yabo hagati y'aba bantu, niba abarwanaga n'abarwanywaga, abatsinzwe n'abahe, abatsinze n'abahe, tunarebe se nyuma yo gutsinda byagenze bite. Turagenda tunareba na films na characters nk'ibisanzwe, dukomeza tujya mu zindi nkuru nk'ibisanzwe. Niyemeje hano kubasobanurira, ndi hano kugira ngo musobanukirwe, nkwibutsa gukora share, subscribe na comment ndetse na like. Nyuma yo gukora subscribe hari akantu ubona k'inzogera nako gakandaho kugira ngo izindi nkuru zizakurikira cyangwa se ibindi biganiro bizakurikiraho uzabashe kubibona. Sawa rero turacyari kumwe, yari wa mwarimu cyangwa se ya nshuti yanyu bita Teacher Emmy. Ubwo rero uko byagenda kose, keep on touch, we still together, we shall keep sharing each other some stories, poetic devices, ritual devices, and even each and everything we will be able to converse. So keep on touch, and I love you so much as my fans.